urasinga kudashaka vuba eh urazashaka ryaro ufite umukunzi ubundi mwerutse kwa muri swadiri mwerutse kwa kirutwa kanyombya igitekerezo cyari cyane nicyo wanditse filimi rimwe mwavuze ati no muntu twamwifakisha nuko mwabonye n'ahantu afite ari gukinira byageze bite kugira ngo yisange muri swadiri Shwadiru nyine ni Shwadiru. Impamvu nyamukuru nifuje kuganiriza hari cyo nimaze iminsi yitwa Nyagahene mwana kinanye mwana banye mu bihe bya kera bya sinema ariko yaritse kugaragara muri video biratuma umwe mu bantu bashasha babo muri sinema bifuza kumufasa niki cyatumye abantu bakina filimi ba kera kugeza ubu ngubu bamwe muri bo n'abushobozi bwinshi bahagije bafite uruganda rwa sinema mu Rwanda rwa ruhagaze rute ruhagaze neza kuko noneho rwagiye ku rwego ruri Nago njyewe najya gusobanura ibibazo by'umuntu ku giti cye cyane cyane mu gihe tutabana mu rugo cyangwa tutabana umunsi ku munsi ngo menye se yafataga ikinga na gite yakimazaga iki ntago mwe kujya gusobanura ikibazo cye Nago twatangiranye bariya barananze ahubwo bakabaye bamakaze Don't choose live Aha ndiyo no igitumi nakiriye wo bita papa savant Umeze neza? Meze neza cyane. Waje mu bitaramo by'abahanzi cyane. Eh naje muri MTN iwacu Muzika Festival ya 2024 hano igicumbi. Biragaragara umwana wambaye bisa nkaho kabisa. Eh bara kuyoreye. Eh kubera ko njyewe n'ubusanzwe nda ambasaderi wa MTN. Yego. Urumwe abantu bavuga amafaranga menshi n'ubundi. Amafaranga ntago ajya aba menshi tugumya tuyashaka, tuyatanga. Ahora muri sako. Abantu bavuga ko urumwe mu bantu bakize muri kino gihugu mu bantu baba content creator bose nusanga uri muzima uzamenye kukize kuko umukiro wa mbere ni ubuzima babazava umeze neza meze neza impamvu nyamukuru nifuje kuganiriza hari cyo nimaze iminsi yitwa Nyagahene mwana kinanye mwana banye mu bihe bya kera bya sinema ariko yaritse kugaragara muri video biratuma umwe mu bantu bashasha babo muri sinema bifuza kumufasa niki cyatumye abantu bakina filimi ba kera kugeza ubu ngubu bamwe muri bo n'abushobozi bwinshi bahagije bafite Reka mbanze nkukosore yuko nigeze nyinana na Nyagahene ahubwo njyewe nagiye muri zirara zishya bo basohotsemo kuko nagiye mo nsimbura kanyombya nago rero twakinanye hanyuma ikindi ni akazi akazi nyine ni akazi sinzi niba urimo kubyumva akazi ni akazi umuntu utari kuri stage uyu munsi yarayigiye umwaka ushize ni akazi nyine akazi gahitamo niba casting itamufashe nta kidasanzwe nuko biba bimeze ndumva ari ibyo hanyuma papa savana kubaza kugituma abahanzi ba kera b'amafilime cyangwa se abakinnyi ba filime ba kera nta bushobozi bagifite kugeza ubu ngubu bigeze nawe yageze agira imbaraga zo gusohora video cyangwa se zo gufatwa iriya video ntago njyewe najya gusobanura ibibazo by'umuntu ku giti cye cyane cyane mu gihe tutabana mu rugo cyangwa tutabana umunsi ku munsi ngo menye se yafataga ikinga na gite yakimazaga iki ntago mwe kujya gusobanura ikibazo cye ubwo ntago nayirebye ngo nyibone nyisasengure nibwo nakabaye nyivugaho mvuga ibintu bifatika ariko nyeka ko igihe yari ariho wenda ubwo bushobozi yabonaga bwamubeshagaho bushobora gushira rero kandi bugashira ku mpamvu zitandukanye ntamenye izo arizo kuko iby'isi ni gatebe gatoki nanjye shaka kuba nkora uyu munsi ejo nibikunde nshobora kwizigamira cyangwa se nkayarya nshobora ni ibintu byinshi byabitera ntago mbizi nakubwiye ngo ntago njyewe nabanye nawe umunsi ku munsi niyo mpamvu najya kuvuga ku muntu hanyuma papa sava uruganda rwa sinema mu Rwanda rwa ruhagaze rute ruhagaze neza kuko noneho rwagiye ku rwego ruri international niko nabivuga niba tubonye amashene aturutse hanze akagura ibihangano byacu byinshi bitandukanye aba ari ikindi kintu cyiza amashuri nayo arahari ari kubyigisha mu buryo buri fomo urumva rero uruganda ruragenda rukura umunsi ku munsi mwerutse kwa muri swadiri mwerutse kwa kirutwa kanyombya igitekerezo cyari cyane nicyo wanditse filimi rimwe mwavuze ati no muntu twamwifakisha nuko mwabonye n'ahantu afite ari gukinira byageze bite kugira ngo yisange muri swadiri Shwadiru nyine ni Shwadiru. Yavuze ku kintu ari Shwadiru nyine icyo ni cyo gisubizo. Kuvuga niba uri Shwadiru ujyamo nka Shwadiru. Niba wasikiriba utari Shwadiru yakira umuntu nka Shwadiru. Ibirenze ibyo ntabwo ari njye wabisobanura. Kuko njyewe nanjye ndi umukozi igihangano ni icya zacu TV. Abo ni bo bafite uko basobanura uko barokirisa abakozi.
urumva rero mugihe ngewe nari project manager cyangwa line producer gicyo nshinzwe ni ugufata script bamaye nakandi kazi nshinzwe ariko sinsobanura ibijyanye na management ya project ari yange yego hanyuma papa sava urumwe mu bantu badafite abantu bakera babanye mu ruganda muri filimi ye ni ukubera iki na nubwo ari nitegeko ariko ko bajyamo na tegeko ari tegeko rihari risobanura ryose ngewe ni casting nibitaguhisemo nta kindi kirenze ibyo arabigeze bayitabira hari kindi gisobanura so arabigeze bayitabira nakubwiye ngo akazi ni akazi niba casting itaguhisemo nta kindi casting uzi uko ikorwa ushobora gukorwa watumiye abantu bakaza ku murongo ukabaza umwe kuri umwe ushobora no gukorwa uri kwandika abantu kubera ko ubazi ishobora gukorwa no mu bundi buryo ibyo ngibyo rero ni ubwoko bwose bwa casting niba ushaka kwandika iyi ngumi nkabanyeneyemo Stallone nkakeneramo Chuck Norris nkakeneramo Jackie Chan si ngombwa yuko baza ku murongo ngo mbatoranye mba mbazi ubwo buryo bwo kubakontaktinga nabwo ni ubwoko bwa casting casting rero niba nyikoze abo bantu nibabonekamo cyangwa bakabonekamo abo twakinanye tuvuge mu murage mu ndamutsa mu nshuti friends za kera nta muri seburi koko nta tegeko rihari abakera sumbwira nabaye bakanyombya nyine baratuzi banyaga nyine ndi kukubaza abakera nabaye nyine abamaze imigihe kinini nabivuze nani abatangiye kera basi tuvuge wenda abatangiranye kera amukarujanga nako twatangiranye bari abarananze ahubwo bakabaye bamakaze urumva njye nagezemo muri bibiri hafi na cumi baratangiye muri bibiri na kabiri none uri kumbwira ngo abo two nako twatangiranye bariya ni bakuru ndi umwana kuri bo ariko nta kindi kintu kibyisha inyuma niba casting yanjye ifite ibyo yashingiyeho nubyuzuze ntago nyine ugomba kuzamo kandi nta n'uwo nkwiye kubihera ibisubizo ntawe rwose ubuhanzi ni ubuhanzi ayandi marangamutima ajya ajya ku ruhande papa sava wenda iyo casting tuyireke ariko ntushobora kubona ukavuga ngo n'umuntu hari ukuntu atameze reka nk'umuntu wo mu creator reka mukuremo ikindi kintu nubwo atari akanya ka casting ariko ngira ukuntu umufashe hari ukuntu atameze iyo ntabwo ari uburyo bwa casting mosharame icyo kintu uvuze ntabwo ari casting tandukanya ubuhanzi n'ubukuru wa ruja cyangwa unicef turi kumvikana uri kunyumva neza niba uri kumbwira ngo murebe aze gukina kubera yuko hari ukuntu atameze iyo ntabwo ari casting ubwo si ubuhanzi ubwo ni ubufasha buri ku ruhande wenda yanyiyambaza akambwira ati ndabura iki ariko wivanga ubuhanzi n'amarangamutima hanyuma kuki ubwo bufasha utabutanga ubwirwa n'iki ko nabutanga njye nza kubutanga nze nkubwire bibiliya iravuga ngo ukuboko kwawe kw'ibumoso nigutanga kw'iburyo nikubimenya kandi nta n'ubwo nkwiye gukora lisite y'abompa ngo nze kuyivuga imbere ya televiziyo ushobora kuba ari abo cyangwa ari abandi kuko nabo barimo abo nafashije muri abo ngabo ariko ntabwo nshinzwe kubafasha bose kuko nanjye nkwiye kwifasha nkafasha n'ab'iwacu nkafasha n'abandi nyine itegeko ririho ibyo bintu tujye tubikora no mu marangamutima ntago ubuhanzi ari koperative ntabwo ubuhanzi ari wowe nije y'ubufasha hanyuma papa sava igeze kure cyane reka tubare igihumbi yarenze igihumbi ama epizode igihumbi izakomeza kugeza ku bihumbi bibiri bingahe cyangwa urakeye undi mushinga mushyashya izakomeza kugeza igihe ibitekerezo bibuze ntabwo wabibura papa sava nyine nibyo ndi kuvuga kuko turazizi nizo hanze zigira zageze no ku ma epizode ibihumbi icumi nta mpamvu rero kumbwira ngo zageza kuri bingahe nikurambirwa uzajya ahandi hanyuma icyo ni kimwe icya kabiri ibindi bihangano nabyo birahari kuba byaba bihari nayo igakomeza twe twenyine warayibonye si byo hari n'izindi uzabona vuba ahangaha zigiye kuza hari nini hari ubwo ndavuga indende hari n'ingufi y'amashotsi hari za fesitivare amaseri zirahari rero nta erega sinzi iyo puresha yo kujya ku muhanzi ngo uzageza ryari kutasohoye indirimbo kutasohoye filime ubundi sibyo ni kontenti muba mukeneye hanyuma papa sava ndi gusoza urashinjwa kudashaka vuba urazashaka ryari ufite umukunzi ubundi ufite umukunzi uzashaka ryari nta gisubizo nguhaye mbaza ku kindi
Oya. Na umushyira ufite. Mbaza kukindi. Uzakora ubuka vuba se? Mbaza kukindi. Wacyo uzabukora? Mbaza kukindi. Papa sava. Muri Uganda rw'imyidagaduro. Hari abantu uyu bana bahanzuka bavuga ngo uyu muntu yataba ari umuhanzi ari umuririmbyi. Filime yabishobora neza. Nyine nk'umuhanga ngijisa nyine ry'umu creator. Hari umuntu uyu bana waberwa na filime? Ubahanzi bari banarimo twanakoranye nka Bruce Melody twarakoranye mu nshuti friends kandi yabikoraga neza niyo ari gukora ibiganiro uramubona yuko muri jare ya sitcom iri dramatique cyangwa iri comic yaba arimo neza cyane n'abandi barimo benshi erega umuntu wese yabaje kuvuga akaririmba yakina filime iki cyagorana ni ukuba main none we ntago ufite facial expression kandi uranarya ukanywa papa sava nagushimiye cyane hanyuma agira ijambo rimwe uvuga kuri witwa Nsabi rimwe Nsabi nyine turakinana ukagira ikintu nshimira kuri Nsabi agira ikintu uvuga basi kuri Nsabi ni umuhanga mu gufata mu mutwe ni umuhanga mu gusetsa hanyuma ni n'umuhanga mu kumva inama z'aba directors thank you cyane nagushimiye cyane yego the choice live